Ese umurozi arapfuye? Ese bigenze bite? Muraho neza bakunzi bacu, uyu munsi tugiye kubagezaho inkuru iri kuvugwa mu myidagaduro nyarwanda yerekeranye n'umunyamakuru ndetse n'umujyanama w'abahanzi uzwi nka Irene. Mu minsi ishize Irene yatangaje ko ku mugaragaro ko agiye gukora ubukwe n'umukunzi we witwa Nishimwe Liliane. Aya makuru yatangajwe anyuze ku mbuga nkoranyambaga ze, aho yashyize hanze amafoto agaragaza ibihe byiza yagiranye n'umukunzi we ndetse n'integuza y'ubukwe bwabo. Amakuru avuga ko aba bombi baherutse guhurira mu gihugu cy'Ububiligi, aho Irene Mulindahabi yanambikiye impeta umukunzi we. Bivugwa ko Liliane asanzwe atuye mu Bubiligi, ndetse banavuga ko hari imihango y'ubukwe imwe n'imwe ishobora kuzabera muri icyo gihugu. Ubukwe bwabo buteganyijwe kuri tariki ya 15 Kanama 2026. Ibi byakiriwe neza n'abakunzi ba Irene ndetse banakoresha imbuga nkoranyambaga, aho benshi bamwifurizaga urugo ruhire n'ubuzima bwiza mu rugendo rushya agiye gutangira. Irene Mulindahabi azwi mu myidagaduro nyarwanda kubera ibikorwa yakoze nk'umujyanama ndetse no kuba yarashyize hanze sosiyete yitwa MI Empire ifasha abahanzi. Yabaye umwe mu bantu bafite ijambo rikomeye mu guteza imbere imyidagaduro mu Rwanda. Mu butumwa yashyize hanze integuza y'ubukwe bwe, Irene yakoresheje amagambo yo muri Bibiliya agaragaza urukundo, icyizere n'ubuzima agiye gutangira n'umukunzi we. Ibyo byatumye benshi bavuga ko uyu munyamakuru yiteguye neza urugendo rushya rw'urushako. Ese wowe ubiteganya iki? Se koko umurozi arapfuye? Utekereza ko Irene agiye gutangira ubuzima bushya buzamuhindurira byinshi mu kazi ke no mu mibereho? Murakoze. Yari Paul JBL, ntiwibagirwe na subscribe.